urumva ibyaha nakoze ntago ari cyaha kiraho ngaho cyoroheje gutyo gusa cyo gukina nacyo cyo kwashyira mu kibuga ugakina nacyo umupira ubwo mwebwe nka perezidenti w'urukiko izamuni ryanyu ryo gufata umupira neza cyangwa se ukabaca amaboko ntacyo ndenzaho yego ku itariki ya 26 ukwezi kwa 9 2023 urabyibuka ku rukiko hari hakubise huzuye rwose abantu bari baje kwiyumvira uko uyu Kazungu Dennis asomerwa ndetse rwose byaje kuba uyu mugabo hanze urwo ko agomba kujya gufungwa iminsi 30 y'agateganyo muri gereza ndetse rwose akazajya burana ataha mu igororero i Madrid. Iki cyemezo rero cyo kohereza Kazungu mu igororero urebye cyafashwe bitewe ko ibyaha ashinjwa ari ibyaha biremereye cyane rwose kwica abantu 14 ntabwo ari ikintu cyoroshye rero byabaye ngombwa ko ajyanwa i Madrid. Rero benshi batangiye kwibaza ubuzima buri hariya muri gereza aho Kazungu yerekejwe ndetse rwose nyuma nibwo twatangiye kumva hari abavuga ko uyu mugabo afungiye muri VIP ndetse rwose afungiye ahantu heza cyane abona icyo ashaka cyose kandi ku gihe ndetse ngo n'ibyo agaburirwa bitandukanye n'iby'abandi bose muri gereza. Uyu mugabo rero ngo akaba abyukira mu gasiporo agorora umubiri ndetse rwose ubona ko yishimye cyane ku kigero cya nyuma kibaho ahora yisekera nk'uko yabigaragaje n'ubundi inshuro zose yazanwe mu rukiko. Abibaza ku buzima Dennis Kazungu abayemo muri gereza uyu munsi ndaza kubamara amatsiko mubwire byinshi. Ese wari uzi ko muri gereza harimo indi gereza ntoya akumba gato cyane rwose kijimye gato cyane kadafite ubwiyagamburiro umuntu wese ukoze ibyaha bikomeye muri gereza mo imbere afungirwamo? Wari uzi ko se haberamo n'ibindi byaha bindi bikomeye birimo icuruzwa ry'ibiyobyabwenge urugomo ndetse we n'ibindi ariko kandi ubikoze akagira ibihe bibi cyane? Uyu munsi rero ndagira ngo mutembereze muri gereza mubwire ubuzima bw'abayibayemo twibanda kuri Kazungu Dennis uherutse koherezwamo ariko kandi akajyayo asangayo abandi bakomeye nka Edouard Bamporiki wo uzakomeye muri politiki y'u Rwanda na Aimable Crasira benshi bari bazi nka Professor Ndiga nawe uri muri gereza imageragere ndetse rwose uraza no gusobanukirwa byinshi ku myambaro abafungwa bambara ubona imyambaro ya orange ndetse yewe ni roza. Ese bitandukanye gute imfungwa zirahangaha? Ese uwambara iroza abatandukaniye hehe n'uwambara orange? Byose uraza kubisobanukirwa ngaho. Rero niba warakoze subscribe ndagushimiye cyane ariko kandi ndaho utarabikora wabikora ubu ngubu. Reka twinjire muri gereza ya Mageragere aho Kazungu Dennis afungiye. Abavuga ko gereza muri rusange ngo ari ishuri umuntu ashobora guhinduriramo imitekerereze igihe yisanze yafunzwe ariko kandi hari n'abayifata nk'irimbukiro igahabwa amazina nk'igihome imva ifunguye ahacecekerwa ndetse n'andi mazina yo kwiheba kufungiye muri gereza cyangwa se wenda n'undi wese utinya gufungwa. Nubwo rero bimeze gutyo gereza ziriho kandi zirimo n'abanyarwanda babarirwa mu bihumbi abagore n'abagabo abakecuru n'abasaza abohejwe n'abakomeye gusa hari n'abana bafungwa. Mu Rwanda rero abafunze nabo usanga barimo ibyiciro bibiri aribyo imfungwa ndetse n'abagororwa bakagendera ku mabwiriza aturuka ku rwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa mu Rwanda n'urwitwa RCS cyangwa se Rwanda Correction Services. Uru rero rukaba ari rwo rushinzwe kugorora muri rusange. Ushobora kuba rero wibaza aho imfungwa zitandukaniye n'abagororwa, abangaba batandukaniye hehe? None se dufashe ku rugero twubakiyeho ari rwo rwa Kazungu Dennis kuri ubu ngubu ni imfungwa cyangwa ni umugororwa? Mu magambo make rero nk'uko byasobanuwe n'umuyobozi wa gereza ya Rusizi aganira n'itangazamakuru mu minsi yatambutse, uwo nta wundi ni CSP Rudakubana, yavuze ko imfungwa ngo ari umuntu wese ufungiye muri gereza ariko kandi akaba atarakatirwa n'inkiko igihano runaka. Icyo gihe rero umuntu ufunze ashobora kuba akurikiranwe n'ubushinjacyaha ariko kandi acumbikiwe muri gereza afungiwemo kugeza igihe runaka azaburanira, noneho yatsindwa agahabwa igihano azamara afunze yaba umwere akarekurwa. Bivuze ko umuntu ashobora kurekurwa ataraba umugororwa. Uri muri gereza rero yitwa imfungwa kugeza igihe azaherwa igihano amaze no kuburanishwa.
umugororwa rero urebye unabisobanuye neza ni ijambo riva ku nshinga kugorora kabivuze kongera guha umurongo ikintu runaka cyari cyagoramye kikagororoka kigasubira ku mwanya kikagaragara neza kandi cyuzuza inshingano nk'uko byahoze no kubagororwa rero ni kimwe no kuvuga abantu bafunze bahamijwe ibyani inkiko abo rero nibo bita abagororwa kuko baba bafatwa nk'abagoramye kubera nyine ibya runaka bakoze ndetse wewe bakabihamywa n'inkiko ubundi bagatangira urugendo rwo kugororwa ngo bongere basubire mu mwanya mwiza bahozeho bavugururwe bongere n'ubundi gusubira mu buzima busanzwe barangije igihano cyabo rudakubana n'ubundi turagoma kwifashisha ibyo yavuze uyu avuga ko kuva igihe umuntu yafatiwe akagezwa muri gereza akurikiranwe n'ubushinjacyaha cyangwa se inkiko ngo abari imfungwa ngo naho guhera igihe cyose yakatiwe igihano agomba kumara muri gereza atangira kwitwa noneho umugororwa muri gereza zo mu Rwanda rero hafungiyemo imfungwa n'abagororwa b'ibyiciro bibiri abo rero nabafungiye ibyaha bisanzwe ibyo bita droit commun ndetse banabafungiye icyaha gikomeye kidasaza aricyo cya jenoside yakorewe abatutsi iyo rero ukigera muri gereza usanga warateguriwe uko uzabaho kwambara kurya no kuryama kwidagadura gusenga ndetse no kuvuzwa utibagiwe no gukora imirimo ifitiye igihugu akamaro byumvikane rero ko iyi mirimo ifitiye igihugu akamaro ikorwa n'abamaze guhabwa ibano kuko iyo mirimo ishobora no kuba kimwe mu bigize igihano wahawe n'inkiko imfungwa rero cyangwa se umugororwa nakubwire ko ahabwa impuzankano yabugenewe mu Rwanda rero hakaba hemewe imyenda y'ibara rya rose cyangwa se na orange ubu rero ni umwambaro wo gusohokana igihe bagiye mu mirimo hanze ya gereza cyangwa se igihe cyose bagiye kuburana ni ukuvuga ko Kazungu Denis umunsi azongera kugaruka mu rukiko aje kuburana azaza yambaye umwe muri iyi myambaro ushobora kuzamubona yambaye orange cyangwa se ukamubona yambaye ni roza iyo bibaye ngombwa rero ko imfungwa cyangwa se umugororwa arenga gereza nko gusurwa nabwo yambara uyu mwambaro umugaragaza ko nyine ari imfungwa ibyo rero bivuze ko muri gereza imbere imfungwa cyangwa se umugororwa biyambarira imyenda bashatse kugeza no kuri za costume kuba zifite Kazungu rero ugeze muri gereza imbere ushobora kumusanga atambaye roza yiyambariye kwa kundi bisanzwe ya pantaro ye ijya gusa na rouge bordeaux n'agapira k'umukara cyangwa se yabishaka akambara na wa mupira we ujya gusa nk'umuhondo ubuyobozi bwa gereza rero iyo buvuga ku mabara abafungwa bambara bugaragaza ko nta tandukaniro ririmo ngo ahubwo ngo biterwa n'ibara ryabonetse ku isoko mu gihe cyose bagiye kugura rero ngo batekereza ko uwambaye roza aba atandukanye n'uwambaye orange ibyo ngibyo ngo sibyo buri wese yakambara roza buri wese yakambara orange tewe n'ibara ryabonetse reka noneho twinjire mu byaha ndetse we n'amaterime bikunze kugaragara ahangaha muri gereza hari amagambo yihariye akunze gukoreshwa ahanini hagamijwe guhisha ibyaha bikorerwa muri gereza imbere cyane ko ahantu hateraniye abantu bangana kuriya ibihumbi n'ibihumbagiza hataburamo ibyaha hari icyitwa gukubana cyangwa se gufirawuna wagiye muri gereza iri jambo ararizi ibyanze bikunze aya rero ni amagambo asobanura gukora imibonano mpuzabitsina ku bagabo cyangwa se abagore bafungiye muri gereza ikiriro kikaba kimwe mu byaha bikomeye cyane bikorerwa muri gereza kandi bihanwa n'amategeko y'imbere muri gereza iyo abagabo cyangwa se abagore bafashwe bakubana cyangwa se basambanira ahangaha muri gereza kandi bahuje ibitsina cyangwa se bakora ubutinganyi imbere muri gereza nyine nakubwira ko bakatirwa igifungo kiri hagati y'iminsi 15 na 30 mutwumba duto cyane twashyiriweho abakoze ibyaha imbere muri gereza ubwo rero ni utwumba tuzwi nka kasho cyangwa se special yewe hari n'abatwita indaya aka rero kakaba kumva katabona kihariye muri gereza gafungirwamo uwakoze icyaha inzego zitandukanye z'imiyoborere muri gereza zasuzuma zigasanga akwiye kuba kuwe mu bandi ngo ajye kwitekerezaho rero uyu nguyu bahita bamujyana muri ako kumba gato cyane akaba yibereyemo ariho afungiye aka kumba rero nakubwira ko kabari gato cyane rwose gafite ubuhumekero buto cyane gahora mu mwijima ku buryo utareba hanze cyakora ngo haje gushyirwamo itara kugira ngo n'ubundi ufungiyemo atazagira ibibazo by'amaso kubera urumuri rukeya rugaragara muri aka kumba kadasanzwe kiswe special anga muri gereza kasho rero ngiremewe si ikintu gishya rwose muri gereza cyakora cyo ngo ugifungiyemo ahabwa amazi n'ibyo kurya nk'uko bisanzwe kandi yagira ikibazo akaba yakitabwaho mu gihe akirangiza igihano yahawe imfungwa rero n'abagororwa bafata kasho nka gereza yabo yo mu murenge batuyemo no kuvuga uri murenge w'i Madrid imageragere gupakira rero no gupakurura aya n'andi magambo akomeye cyane akoreshwa ahangaha ndetse rwose afite igisobanuro gikomeye kandi kinihishe n'ibyaha
Aya ni amagambo akoreshwa ku byaha bikorerwa muri gereza bishobora no kuviramo ufunze gukurikiranwa n'inkiko ku cyaha yakoze kikiyongera n'ubundi ku cyo asanzwe afungiye. Gupakira rero ni bwa buryo imfungwa n'abagororwa binjiza ibintu bitemewe muri gereza byiganjemo ibiyobyabwenge nk'urumogi by'umwihariko. Mu rwego rero rwo guhisha ibiyobyabwenge, imfungwa n'abagororwa basohotse gereza iyo babonye uburyo bw'ibanga butemewe rwose bashobora kwinjiza ibiyobyabwenge muri gereza bakabishyira mu mashashi ubundi bakabitsindagira mu myanya ndangagitsina yabo cyangwa se no mu kibuno, kuko nyine ahari ahantu hatabasha kubonwa na buri wese ubasaka. Mbere yo kongera kwinjira muri gereza rero bakabigenza gutyo. Icyo gihe rero haba habayeho icyo bita gupakira umuzigo. Gupakurura noneho umuzigo n'ikindi gikurikiraho. Gupakurura umuzigo rero ni igihe imfungwa cyangwa se abagororwa bagejeje ibyo binjije iwabo muri gereza, ubundi hakabaho gukurura bya bipfurumba by'ibyo bipakiyemo bagatangira noneho kubicuruza imbere muri gereza cyangwa se kubikoresha. Gupakira no gupakurura bikorwa n'abantu babyemeje babandi badatinya ingaruka bahuriramo zaba iz'uburwayi bujyanye no kwangirika kw'imyanya y'umubiri babipakiramo banabipakurura, cyangwa se gutahurwaho ibyo binjije bishobora no kubakurura izindi dosiye z'ibyaha bakaba bafungirwa nanoneho imbere muri gereza. Muri gereza zitandukanye zo mu Rwanda rero uzumva ijambo ikiderenka. Ikiderenka rero ni mvugo ikoreshwa ahanini n'abafungiye muri gereza bashaka kuvuga wa mwambaro wabo wa rose cyangwa se wa orange, cyakora usanga iryo zina rinahabwa imfungwa ikigera muri gereza bakayita umuderenka. Ni nko kuvuga rero umuntu wananiranye w'imyitwarire mibi cyane, ibi babikoresha bashaka kumunyuzura. We rero usanga anategekwa kwambara uwo mwenda imbere muri gereza kugira ngo n'ubundi amenyekane cyangwa se anashyirweho ijisho, cyane cyane babandi bafungiwe ibyaha bikomeye nk'ibya kazungu baba bakekwaho gucika gereza. Rero ahangaha muri gereza habamo umutekano ukomeye cyane, uretse kuba hanze abarindishijwe imbunda zikaze ndetse n'abacunga gereza bahora bari maso biteguye guhangana n'icyo ari cyo cyose cyaba, cyane ko imfungwa zikunda kugerageza gutoroka. Rero no muri gereza imbere umutekano uba wakajijwe, habamo uwitwa umusekirite. Uru rero ni urwego rukomeye cyane muri gereza zose zo mu Rwanda, cyane cyane imageragere. Uyu rero abashinzwe umutekano kuko uru ni urwego rukora amasaha 28 kuri 28 ijuru n'amanywa kugira ngo n'ubundi gereza ibitekanye. Abasekirite rero ni abashinzwe umutekano bayoborwa na Capitaine General. Uyu Capitaine General rero attention, aba ari umuntu ukomeye cyane, usanga bene uyu ubundi aba yarabaye mu nzego zishinzwe umutekano ku buryo nabo yifashisha benshi baba barabaye muri izo nzego ariko kandi banafite imyitwarire myiza muri gereza birumvikana. Uyobora gereza mu rwego rw'umutekano usanga ari uwahoze ari umusirikare cyangwa se umupolisi akaza gufungirwa muri gereza, ariko rero yagaragaza imyitwarire myiza akaba ari we wahabwa ububasha bwo gucunga umutekano muri iyi gereza. Uyu rero Capitaine General cyangwa se umuyobozi ushinzwe umutekano muri gereza niwe upanga gahunda y'irondo rya kumanywa ahangaha muri gereza agakorana bya hafi na gitifu w'umurenge, no kuvuga umuyobozi w'imfungwa n'abagororwa bose ahangaha muri gereza bakaganira ku bintu bitandukanye haba kubirebana no guteka ndetse no gufata amafunguro, gusukura gereza ndetse no gukurikirana abanyabyaha. Bene abo rero usanga bagira impuzankano zirimo n'ingofero ndetse n'ibikoresho birimo inkoni ngufiya, agafimbo gatoya cyangwa se kandembo. Urwo rwego rero rw'umutekano ahangaha muri gereza rushyira ku murongo kandi rugakemura ibibazo byose bishobora guhungabanya umudendezo w'abatuye gereza, ku buryo rero ubuzima buba ari nta makemwa kandi bigakorwa neza ntawuhutajwe. Ngibyo muri bike nakubwira ku buzima bw'ahangaha muri gereza aho Kazungu Dennis afungiye by'umwihariko. Uyu rero akaba yarisanze mu zindi mfungwa nyinshi cyane ibihumbi n'ibihumbi, gusa ubona ko benshi batangariye uburyo uyu mugabo yageze muri gereza, ubona ntacyo yitayeho, ubona ko nta n'ikibazo rwose afite ku mutima. Uyu rero akaba ategerejwe mu rubanza akazaza kuburana mu mizi n'ubundi ibyaha byose ashinjwa bigera ku 10 birimo kwica abantu bagera kuri 14 akabica nk'ibyo bidahagije akanabashyingura iwe mu nzu aho ngo yabatabagamo. Yavuze ko rero nk'ari nabo yatogosha je mu isafuriya akabateka. Ngayo nguko twe twitwa Akarabo TV, urakanda subscribe wowe utarabikora, nawe wabikoze ndagushimiye cyane. Reka duhure n'ubundi mu makuru ndetse n'ibindi biganiro bitandukanye wumvira hangaha. Jackson Semahoro niko nitwa.